anabivuze kenshi ko ubyanze bikunze n'ubundi turi mu ntambara kandi yeruye. Ntabwo mbizi neza iterabwoba President Antoine Felix Tshisekedi akomeza kumushyiraho ko rishobora kugira izingiro cyangwa aho ryagarukira. Ndagira ngo umbwire Antoine Felix Tshisekedi abantu akomeza kunumaho ndetse n'uburyo bwose akoresha ko abizi neza ko aho ndi ahazi yakaba yimanukira cyangwa agakoresha izo mbaraga z'umurengera akunda kumbwira yenda gukoresha. Ntabwo mfite ubwoba habe na gatoya, mbizi neza ko amaraso yanjye yavukiye kuri ubu butaka kandi agomba kuzabugwaho. Aho merereye kugeza aya magingo mbizi nashidikanya neza ko ahazi kandi kundusha. Nahansange niba koko ashaka kunkura aho merereye, ntabwo byamukundira arabizi, nibwo bwoba agira bwonyine. Ndabizi ko ari ngenzozi mbize agira umunsi ku munsi, abizi neza ko byanze bikunze mu isengesho rye rya buri munsi asaba Imana ko yamunkiza, ariko ntabwo byakunda. Imana ntabwo ireba nk'abantu, izi kureba impamvu nyamukuru kandi ifatika abantu barwanira. Abaturage barabizi, bavuga ukuri gutandukanye n'ibitangazamakuru by'ibinyabinyoma bishyigikiye leta mbi y'abicanyi. Ntabwo rero twebwe dushobora kuba twahunyangwa no korwa dushyirwaho ubwoba bungana gutyo. Urohereza abantu bawe ngo batubwire ko nitutemera kumanika amaboko uzatwica ukatumaraho. Rega n'ubundi urabikora, ariko urabizi neza ko aho merereye urahazi, ariko niwahagera byagusaba imbaraga nyinshi cyane, byagusaba imyaka igihumbi ukiri kurwana no kugera ahantu merereye. Rero reka nkubwize ukuri, Abanyekongo babayeho mu buzima bubi, barashaririwe kandi barashaka igisubizo kirambye. Niba byarakunaniye kubikora nk'umuyobozi bizeye kandi bitoriye, wakabaye ugira isoni n'ipfunwe bikomeye bikaba bikuranga kugeza amagingo kuruta gutekereza ko ushobora kuba watuza amahoro ndetse n'umutekano wacu twahoranye. Ntabwo byoroshye, ariko nzi ko wabishobora. Reka nongere nguha andi mahirwe, kandi amahirwe ashobora kuba yatanga umusaruro maze ukazajya mu baperezida beza iki gihugu cyagize, ndetse kandi bakunzwe n'abaturage. Umva ibyo abaturage bagusaba, bahe kubana neza maze urebe ko umudendezo utaza muri Repubulika na Demokarasi ya Congo. Wishora imbaraga nyinshi mu gisirikare ngo urirukana abanyenegihugu ku butaka bwabo bwababye. Ibyo ni ikosa ridashobora kuba ryababarirwa. Aya ni amagambo yatangajwe na General Sultan Makenga, aho yongeraga kwibutsa Perezida Antoine Felix Tshisekedi ko ahantu aherereye bahazi neza, niba bamushaka baza bakamureba ndetse kandi bakamukoresha icyo bashaka. Akamwibutsa ko bishobora kuba byamugora kandi byamutwara imyaka myinshi cyane, ndetse irenga imyaka ijana cyangwa ikaba n'igihumbi ngo ibyo atarabigeraho. Akaba akomeza kwibutsa Antoine Felix Tshisekedi ko agifite amahirwe yo kuba yatuma Kongo iba igihugu cyiza, abaturage bakabana mu mahoro ndetse banezerewe mu mudendezo ukomeye, maze akazashyirwa mu mateka y'abaperezida bayoboye kino gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo, bagize impinduka zikomeye bazana kuri ubu butaka, ndetse kandi bahora bibukwa n'abaturage ko bakoze umurimo udashyikirwa. Ibi rero bikaba ari ibintu bikomeje kugaragaza neza ko M23 ikishyize imbere simi mirwano gusa, ikishyize imbere nuko abaho kubana neza hagati y'Abanyekongo, ndetse kandi ko abakomeza kuburabuzwa no kujujubywa byakabaye bihagarara kugira ngo haboneke umudendezo uhamye, kugira ngo abaturage bakomeze kureka kwiyumvamo amacakubiri no kumva ko icyabikemura ari uko buri muturage wese afata imbunda maze akajya kurwanya uwo batavuga rumwe. Nawe dukomereje imari makuru yabanje gutambuka. Mu gihe intambara ikomeje ku butaka bwa Repubulika na Demokarasi ya Congo, hari amakuru akomeje kuvuga ko Perezida Antoine Felix Tshisekedi akomeje kugerwa intorezo, nyuma y'aho bivugwa ko hari bamwe mu basirikare bakomeye akomeje kugenda afunga bucece, nabo ngo bakaba batangiye gutegura operasiyo zo kumuhitana. Ni nyuma y'aho Perezida Antoine Felix Tshisekedi uyoboye iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Congo atangiye operasiyo zo
guta muri yombi no kwirukana bamwe mu basirikare bikekwa neza ko bakomeje kugambanira igihugu cya Repubulika na Demokarasiya ya Kongo mu ntambara iki gihugu ingabo za FARDC zihanganyemo n'umutwe witwaje intwaro wa M23 bakeka ko bashobora kuba bakorana bya hafi. Ibi bikaba byaratumye President Antoine Felix Tshisekedi atangira kwikiza bamwe mu banakeka ko ari bo banyirabayazana batuma igisirikare cya FARDC n'igihugu cya Kongo kidakomeza kubona umutekano uhamye. Maze nyuma yaho atangiye operation, hari amakuru yahise atangira guhwihwisa avuga ko aba bamwe mu basirikare atangiye gufunga batangiye gutegura operation ikomeye yo kuba bahitana President Antoine Felix Tshisekedi ngo mu rwego rwo kumwikiza kugira ngo adakomeza kubagezayo. Bivugwa neza ko operation ya mbere yatangiye ubwo yafungaga umwe mu badepite mu nteko ishinga amategeko amushinja ko yamaze gukorana n'umutwe witwaje intwaro M23 ukomeje guhungabanya umutekano wa Repubulika na Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Nyuma yaho akaza guta muri yombi umwe mu basirikare bakomeye muri leta majoro y'igisirikare cya FARDC kirwanira iki gihugu ngo hahise hatangira inkundura na operasiyo ya bucece yo gushaka uburyo bwo kwikiza uyu Perezida Antoine Felix Tshisekedi. Rero ngo nyuma yaho amakuru amaze kumenyekana, Antoine Felix Tshisekedi akaba yarakoze ibishoboka byose maze ashyiraho itsinda rikomeye rya za maneko ndetse n'abashinzwe ubutasi imbere mu gihugu batangira gukusanya amakuru y'abashobora kuba bari gutegura kumugirira nabi. Ngiyo nkundura rero ngo yaje kurangira itaye muri yombi abasirikare bageze kuri batatu bo muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo ba FARDC ngo baza kwisonga mu gukeka ko ari bo bashobora kuba bashobora kuzashyira mu buryo ndetse no mu bikorwa uyu mugambi wo guhitana Perezida w'iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Chiromba. Bivugwa neza ko akomeje gushyira imbaraga zose zikomeye ngo mu gusukura no gucisha umwiyo mu gisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngabo basirikare bakaba batawe muri yombi mu ijoro ryakeye mu mujyi wa Goma. Bivugwa neza ko ari operasiyo ngo yakozwe mu ibanga rikomeye kugeza amagingo amazina y'abo basirikare batawe muri yombi yakomeje kugirwa ubwiru ngo mu rwego rwo gukomeza kwitegura intambara ishobora kuvuka isa yari yose hagati ya FARDC n'igisirikare cya 23 ngo abo basirikare bafungiye mu mujyi wa Goma kuri imwe muri brigade za gisirikare gusa ngo ntago iratangazwa mu mazina kuko hatarizerwa umutekano waho kandi ngo ibintu byo bikomeje kuba bibi cyane ngo ubu ngubu hakomeje kugenda haba urwikekwe rukomeye yaba mu gisirikare indani cya FARDC cyangwa mu bayobozi basanzwe kuko bazi ko isa n'isaha umuntu wari wese ufitanye ikibazo na mugenzi we bishobora kurangira murimbuye ndetse amurangije. Ngo ibi rero ngo bikaba bishobora guteza umurindi ukomeye kuri M23 kugira ngo ube wakora imirwano yawo neza ngo kubera ko uko wakomeza kuvuka urunturuntu hagati ya FARDC mu basirikare bayo ni nako ngo M23 biri kubaha umwanya uhagije wo kwitegura no kumenya amakuru y'ahantu haherereye intege nkeya z'uyu mutwe wa 23. Aba basirikare bashinjwa kuba bari gutegura kudeta cyangwa kwica Perezida ngo nibiramuka bibahamye nta kindi gihano bagomba kwita bahabwa ni igihano cy'urupfu. Kugeza amagingo rero M23 yo ntabwo narimwe irigamba ko hari umwe mu basirikare bakomeye muri iki gihugu cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo baba bakorana, gusa ngo hari amahirwe neza ko M23 n'ubundi idashobora kuba yakora ibikorwa nka biriya hatabayemo ubufasha bw'abasirikare bagiye batandukanye mu gisirikare cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi